Batsindwa na RS Berkane, murabyibuka neza cyane igitego cya Rage mu gice cya mbere. Wa nyuma rwose. Eban match byari ubusa ku busa hano i Kigali. Match retour turavuga tuti APR irabirira muri Maroc pe, iratsindwa ibitego byinshi. Irakibanje. Igice cya mbere yakibanje cya Rage, urumva icyo gihe yakandagiye mu matsinda, akaguru kamwe kariyo, habura gutsimbura kamwe ngo kinjiremo, Rage yagiteretsemo. Cya kabiri, eban umutoza yinjije bita Clatous Chota Chama, Chota Chama. Ariko Ikibuga Eban, kiracurikwa. Niwe wayigicuritse, babatsinda 2-1, ariko ubona ko nyine bari bagerageje. Abo bari bagerageje icyo gihe rero harimo abakinnyi bakiri muri APR. Urumva Jean Pierre yari ariyo muzamu, urumva Mario Claude niyo mugabo yariyo, uri kumva? Kapiteni. Omborenga Fitina yariyo, Ruboneka yariyo, urumva Gilbert Mugisha yariyo. Abakinnyi batanu bari kumwe na APR igerageza kujya mu matsinda. Bavuga ngo icyo kintu cyo kumenyerana no kugira abakinnyi bamaze kumenyera iyo mikino, byanze bikunze ushobora kuvuga ngo ntabwo bafite qualité zidasanzwe, ariko ako kantu ka experience no gutinyuka burya karafasha cyane. Nk'ubu rwose kiriya gihe Berkane bakuramo, urabona ko hajemo akantu ko gutinya, turi muri Maroc, turi gukina na Berkane, ni ikipe ikomeye. Ubundi ako kantu bakivanamo bari buyitsinde. Ariko APR imaze kugira abakinnyi bavuga ngo bamaze kugira umutima w'abagabo, bamaze kumenya gukina iyi mikino iremereye cyane, bamaze kumenya uburyo bwo kuyitegura. Pyramide bamaze kumenyera gukinana nayo. Pyramide niyo yabatsindira i Kigali. Match ya mbere bwari ubusa ku busa i Kigali, abatsindira batandatu, urumva? Match ya kabiri. Kubera impamvu zigiye zitandukanye. Match ya kabiri 1-1. 1-1, bakibanje hano muri Stade Amahoro, urumva? Batakibaye. Mayere yabishyuye ku munota 80 na. Ndabyibuka ko bita Chibi akitsinda, Mayere akibishyura match iri kurangira. Bigaragaza uburyo nyine babaga bagije gukompeta. Uvuga ngo APR na Pyramide iyo bari gukina, cyane cyane hano i Kigali, uri kureba ntabwo wahita uvuga ngo Pyramide ni APR ni nk'uko umuntu aba abyumva iyo ubonye batomboye Pyramide. Wenda bisa naho bihinduka iyo bagezeyo mu Misiri, bisa naho bihinduka, ariko hano i Kigali bamaze kugaragaza ko ubwo bashaka busesenguzi kwihagarara, bwawe bagakina na Iberi Pyramide. bwiza mbuhuze n'ubwa Fande CDS bakimara gutombora, yagize ubutumwa atanga, aravuga ati: "Yego, ntabwo dutomboye neza nk'uko twakabyifuje, ariko ntabwo dutomboye nabi, Pyramide tugomba guhangana nayo." Yabisubiyemo abibwira bagenzi bacu bo kuri BN. Cyane. Nibyo, ariko nibyo kuri APR. Kuri APR ubundi ikintu cya mbere bakwiriye kwishimira ni uko bagabanyije gap, bagabanyije gap y'ibitego batsindwaga. Umva, niba ikipe yaratsinzwe ibitego 6-1, kandi ikipe yabatsinze 6-1 ntiyigeze itwara igikombe, noneho ikipe yatwaye igikombe y'ubushize ariyo Pyramide yabatsinze 3-1, kandi nabwo babanje igitego. Bakibanje Ahubwo ikintu cya APR Dawuda. ikwiriye gukora, hari ikintu kimwe njya mbona kibura muri aya makipe hano mu Rwanda cyo kubaha ayo ma ekipe yo hanze cyane, kumva ko wayitomboye ukahita uyiha hype yo hejuru. Abantu benshi bacitse intege, cyane cyane abafana. Pyramide n'ubundi isanzwe idutsinda, bake bakagutera ubwoba, nawe ugahita ujya kuri ubwo bwoba, ugahita ubyakira gutyo, ukabona ko no mu bakinnyi bibarimo, bakumva ko kunganya bihagije. Kunganya mwanganyirije hano, wowe uzajya iwabo bo kunganya ntibaba Claude babibara. Kapitene yabivuze ati ariko tuzayikuramo, tuzayitsinda kubera Imana. Ngomba kubera Imana tayari. Imana ireberera ababi n'abeza. Claude Imana yansekeye. Imana igiye kugusha imvura iyigusha hose, ntiyita ku munyabyaha, Oya, nyine ntiyita ni ku nko muntu gusaba wese. Imana izabafasha Ariko bagende. ako kantu k'ubwoba. Ntabwo yavuze ko ari Imana izakina, aravuga ngo Motivation, ndashaka yavuga ngo Imana izadufasha dutsinde. Kandi ndashaka byumvikana. aba APR, abafana, abayobozi ba APR na ekipe ya APR muri rusange, niba bashaka gukuramo Pyramide, babanze bavanemo ikintu cyo kunganyiriza hano. Mwayitsindira, mwabikora byo niyo cyaba 1-0, mukajya mu Misiri muvuga ngo turagifite. Dufate nk'urugero igitego batsinze mu gice cya mbere ushize, batsindwa 3-1. Iyo baba baragitsinze hano, bakaba barajyanye intsinzi hariya, bakaba bavuga ati tuje Pyramide ikaba ivuga ngo ntabwo kunganya birimo, ni ugutsinda gusa. Iyo ekipe ifite ikintu cyo kuvuga ngo ni ugutsinda gusa, ariyo ntego yenyine ifite, iba ifite pressure itandukanye n'ikipe ivuga ngo niyo twatsinda 1-0 turayirinda kuko twaranganyije. APR nibanze ikora ikintu kimwe: watsindira hano, watsinda byibura gutsinda gusa. Nibasha gutsindira hano, n'ibindi biba byashoboka. Buriya hari ikintu gikomeye cyane mu mupira w'amaguru, ruvuyanga, ikintu bita mentality mu mutwe nyine, icyo uri gutekereza ugiye gukina, ni ikintu gikomeye cyane. Nka Ben Musa, mwabonye ko mu byo amaze gukora muri Polisi, bavuga ngo ari kurwana na mentalité y'abakinnyi ba Polisi, nta kindi kintu arwana nacyo. Avuga ati Yabakuyemo umupira murawuzi, ubu ndi kurwana na mentalité yanyu yo Yabakuyemo kumva ngo ko igikombe Polisi twagitwara. atari Rubavu. Nicyo kintu ashaka Ntabwo ari aho kubavana kujya kuruhukira, ntabwo ari ahantu ho kujya APR igikombe ashaka APR kugitwara. ya Adiri. Kuvuga ngo na APR rero abatoza bagiye bayicamo bananiwe no kurwana n'icyo kintu cya mentality kugira ngo babashe gutsinda amakipe Ariko aho akomeye. ngaho urebye wenda- Ni ukuvuga na ngo Adiri uyu nicyo mutoza- kintu arusha. Aho uyu ngaho wenda mutoza- twavugaga ibiri positive bishobora gutuma APR yakuramo yakuramo. Pyramide. Turi kureba noneho Ubu ni negative rero. Icyaba kugira ngo iyivanemo, icyashoboka. Mubi. Uyu mutoza mbona wa APR, nubwo ataratoza imikino myinshi, ariko ndamubonamo ubushobozi bwo kurwana na mentalité y'abakinnyi ba APR. Iyo mentalité tuvuga nyine byashoboka cyane ko yayibavanamo, kubera ko ni umutoza mukuru, ni. Umutoza ufite experience, ni umutoza w'umwarimu, rani teacher, ubona mwita teacher rwose bano bahungu Ishyorongi. Ni umutoza wavuga ngo umaze kumenyera ngo aya makipe akomeye atsindwa ate, mfite ikipe nk'iyi ngiyi igiye gukina iri underdog, nakitwara ne kugira ngo nyitsinde. Bavuga ngo nabasha kurwana n'iyo mentalité y'abakinnyi, akabasha guhuza abakinnyi yahoze mvuga bamaze imyaka myinshi muri APR no kubahuza na qualité baguze, abakinnyi beza wenda wavuga APR yaguze, umuntu yavuga nka Dao, umukinnyi mwiza, Dauda, umukinnyi Dawo mwiza. nawe wagize ikintu avuga kuri Urumva? Instagram ye. Yaravuze ngo yatangaje. "N'inquiète pas." Icyo ni Igifaransa cy'iwacu ku muhanda. Ati iki? N'inquiète. Bisobanuye iki, Samir? Ni ukuvuga ngo tranquille, tranquille, ntimugire impungenge, mutuze. Ntimugire impungenge, Tranquille ntimugire ni ubwoba. Tranquille ni Icyesipanyol nakuye kuri One Rapport. Yabwiye abafana bari ati: "Tranquille, tranquille, tugiye gukina Las Vegas", kandi byabereye Vegas bisigarayo. Ni cyane Yavuga rwose. ati birashoboka. Cyane. Abo ba Dao na ba Dauda, ufite abakinnyi nka ba Denis Omedi, urumva niba bamara guhuza rero icyo kintu cyo kwivanamo Kudashyiramo ko umusore twatsindwa. wanjye Mamadou Sy. Mamadou Sy. Ameze neza, National ibitego Football 5 Association. mikino 6. Eh? Hana hana hano. Arimo gura. Pre-season ari hejuru cyane. Ariho aratanga Pre-season ubutumwa. ameze neza. Ariho Kandi aratanga erega n'izi ubutumwa avuga match ati, n'izi match ndahari. ntabwo pre-season, izi match za mbere ntabwo amakipe aba yagatangiye gufata ligne. Nka Pyramide, match yayo ya mbere muri shampiyona yarayinganyije, ubonamo n'ikarita y'umutuku ejo bundi. Hano ni ukuvuga ngo match ziri 19 na 21, turi ku itariki 11, hasigaye igihe kitarengeje iminsi 40. Bivuze ngo ibyo utari gukoraho muri pre-season, kuko APR izajya gukina, icyo ntekereza, izajya gukina no mukino shampiyona itaratangira cyangwa itaranakina n'umukino n'umwe. Si 19 se? 19. Twagenda shampiyona izaba itaratangira cyangwa se yatangiye muri iyo weekend. Birashoboka cyane ko Niba yaba yatangiye muri weekend, APR ntizaba yakinira. Ntabwo nyine iyo yaba APR yakina yakina. ntabwo yo yakina. Bivuze ngo APR rero Agomba kwa Dynamos gucungira. ntigiye kuza, si abanyamahanga, muhere kuri abo, mukine mu cyiciro cyo gutsinda amakipe yo mu mahanga, muyakubite. Ya mentalité twavuga. Ya mentalité, mubanze mwigamo ikintu kimwe. APR nikuremo ikintu cyo kunganyiriza i Kigali. Nunganyiriza i Kigali uba watsinzwe tayari, wiyogeye hanze baba bagusabamo kuvuga ngo 1-0 kirahagije, ariko watsindiye hano, niba watsinze 1-0 ukaba ufite iyo mpamba yitwa gutsinda, iyo ekipi zifite mentalité ivuga ngo uje gutsinda gusa. Ikipe rero ifite intego imwe yo gutsinda gusa, kuko ibivuga ati niyo twanganya twajya muri penalty. Ubundi Sami, ubundi iki cyumweru kirajya kurangira mu by'ukuri ama ekipe azaduhagararira Kiyarebye. Match ya Rayon na Yanga, match ya APR na Power Dynamo. Ubundi muri iki cyumweru, mu mpera z'icyumweru, hari gahunda enye ku isi. Ku isi Ya nzima. mbere. Tariki 15 jyanwa mu ijoro rya Bikira Mariya kuri Rayon Day. Urumva? Aza ari kuwa gatanu. Bikira Mariya ajya mu ijoro. Iyo ni gahunda ya mbere nk'abakristo, igahuzwa na Rayon Day, Yanga na Rayon. Urumva hari indi gahunda ya Putine na Trump yo kumenya intambara ya Ukraine uko imeze. Urumva ni ibintu, ni inama izabera Alaska. Ni ukuvuga ngo ni isi yose itegereje kuzamenya ibizavugirwa aho hantu. Ikindi, ku cyumweru na APR na Power Dynamos. Ni gahunda enye, icyumweru tukagipfunika ibintu bisobanutse. Nuko bimeze. Ni uko gahunda ziteye. Ama yake na mahanga. Urumva? Game over. Kuwa gatanu, ku cyumweru, nta bindi Iriya bintu byinshi. weekend. Kuwa gatanu, Byose. kuwa gatandatu, ku cyumweru. Nuko gahunda Ni izo gahunda enye. Ni izo gahunda. Iyo rero yari APR. Ubwo twagaragazaga nyine uburyo APR byashoboka. Ubwo bagiye gukora pre-season nziza, gukina n'iza Power Dynamos na za Zamu. Nyuma yaho bazakinamo Super Coupe. Ubwo ndi kuvuga imikino bazaba bakinnye mbere yuko bashobora gukina n'ikipe ya Pyramide. Hegari za Ubwo Polisi na za AS Kigali na za AS Kigali nazo bazakina muri iyi nkera y'abahizi. Kuvuga ngo Na za bavuze ko Zamu, na iyi Zamu. mihigo, kuvuga ngo iyi mihigo bagiye gukora niyo kuzahigura kuri Pyramide. Ubundi buriya niho umuhigo nyamukuru ushingiye, kuri Pyramide. Ikipe imaze gutsinda Kuri gatatu, 19. ikipe imaze gutsinda bahiga bagira kikurikiranya bashyiraho gutyo, n'akantu ka kikurikiranya. protection y'abakinnyi, baproteje abakinnyi, nibashake babahe locale y'ukwezi. Ikintu cyo kuba umukinnyi ngo umwe avuye hano ngo atashye Nyamirambo, ngo undi atashye Kabeza, babashyire hamwe, babaproteje, babubakire hamwe ya Batajya mu mentalité. Ma désordre. Ya ma désordre abitwa ba Dauda. Désordre zo muri summer ziravuza ubuhuha. Iyi summer irashyushye, Kigali irashyushye. Irene aragira ati Narimo arabivuga nk'ubizi. Ati Dawuda mu mubungabunge. Dawuda. Ngo Bariya Dawuda mu mubungabunge. Uwitwa CDS ajya basura buri munsi, buri munsi. Babubake, nibashaka abana bakubita umwitozo nk'uw'abasirikare. Mentality njya mbona APR Baba yazanye, bakamirifu. Mentality njya mbona APR yazanye kuri match ya Rayon imaze igihe ititwara neza, ukabona iri gukina ibintu bitabaho, iyo mentality niyo nshaka kuri match ya Pyramide. Apana kuvuga ngo tunganyije, ngo urumva ntawe waduseka. Mwikinira kunganya, tsinda ikipe, wayitsinda byibura match imwe. Hanyuma kandi Sami, iyi Pyramide imaze kwitereka gutya, ntimugire ngo mu myaka 10 ishize yari ikipe inavugwa mu Misiri. Abantu bose bagiye mu Misiri bakubwira ko iyi Pyramide Nta nubwo bayizi. nta n'umufana yagiraga. Erega Nta yashinzwe mufana muri yagiraga. 2018, Urumva? iragurwa, ijyanwa i Cairo, yatangiye kubaho neza 2020. Rwose njye ndi Cairo, nta muntu uyiganira, ariko ukuntu imaze kwitereka, ni ukuvuga ngo nayo ihinduye ikintu cya mentalité n'uburyo bwo kubaho, ihindura ikintu cyo kuvuga ngo turi ikipe itanga abakinnyi ko bishoboka kose. Nta mukinnyi ukiva muri Pyramide ajya mu yindi kipe, ntibibaho. Ariko Bagumana abakinnyi babo, ikintu kimwe bakazanamo abandi. Ni ukuvuga ngo ni itandukaniyeho uguhindura ya ikintu mentalité cyonyine twavugaga. itandukanye.